Iyi ngiyi ifite parikingi nini cyane, imodoka esheshatu iri hano Gacuriro, ubona ko ifite na jaride. Ni inzu nini cyane kabisa, nini cyane rwose, ifite ibyumba bitandatu na tuwarete esheshatu. Buri cyumba kigiye gifite tuwarete yacyo, ikagiranamo na kwizine ndetse na saro nini cyane na saramanje. So kanze nyibatembereze neza. Twinjiye muri saro. This is a dining room. Iyi ni saramanje. Saramanje dining room. And saro. Sitting room, okay. Hanyuma iki ni icyumba bedroom. Maybe it's toilet. Gifite toilet yacyo. Nkuko nababwiye ni ibyumba bitandatu, kandi buri cyumba kigiye gifite toilet yacyo na douche. Kandi ibyumba binini bimeze neza. Icya mbere turakirangije, hanyuma tugarutse muri saramanje. Iyi ni saro. Hanyuma iyi ni cuisine. Iyi ni cuisine. Turacyari hasi, turacyari hasi. Iki ni ikindi cyumba. Ni ikindi cyumba cya kabiri. The second bedroom. Iyi ni tuwarete yayo. Tuwarete yacyo cyangwa se this is the second toilet. Okay, turacyari hasi. Right. Turimo turazamuka tujya hejuru. Hasi hari ibyumba bibiri ndetse na saro nini cyane na saramanje. Hanyuma tugeze hejuru, reka duhere hano. Iyi nayo ni chambre principale, icyumba cya gatatu. Iki ni icyumba cya gatatu. Ubona ko ari ahantu hameze neza, hafite view nziza cyane. Hanyuma iki cyumba nacyo gifite douche na toilet yacyo. Murabona ko ibintu ari fresh. Hanyuma aha naho hari ikindi cyumba cya kane. Ni ikindi cyumba cya kane nacyo gifite douche na toilet yacyo. Murabona ko harimo ibirahuri byiza cyane kabisa utasanga ahandi. Amafaranga make cyane kabisa. Urabona ko utubati turimo tumeze neza. Dusohoke muri iki cyumba, hanyuma twinjire muri iki. Iki ni icyumba nacyo kinini rwose, kimeze neza. Hanyuma iyi ni dushe na tuwarete yacyo. Hanyuma dushatse tugahita dusohoka hano hanze tukareba view yaho uburyo bimeze. Inzu nziza rwose kandi ihendutse amafaranga make cyane, make cyane ugereranyije n'uburyo ari nziza.
ikindi cyumba kinini kimeze neza. Kano gusohoka hanze ukaza ahangaha ukareba view yaho uburyo hameze neza, hafite view nziza cyane. Twongere twinjire umeze mbatembereza ibyumba tuose n'utubati. Iyi ni dushe na tuwarete bya iki cyumba kiri principal, ubona ko ari sawa n'ibirahuri byiza cyane. Reka tugaruke hanze, tumanuke hasi. Reka tusohoke hanze, dusohokere hano. Ahangaha ni mu gikari, dusohokere kuri kwizine. Urabona ko ibintu ari fresh. Iki ni igikoni cyo hanze. Ubona ko rwose no mu gikari hahari, hari pariseri ihagije. Iyi ni dushe yo hanze. Ubona ko rwose ibintu bimeze neza. Ubona ko rwose mu gikari pariseri irahari. Iyi ni tuwarete yo hanze. Hanyuma inzu turayizengurutse, inzu nziza nini cyane y'ibyumba bitandatu na salo na saramanje nini, ikagiramo n'amatuwarete atandatu. Turabona ko harimo na jaride hano gacuriro.